Muhaye ikaze kandi ndizera ko umeze neza cyane, wowe udahwema gukurikira Top Up TV umunsi ku wundi. Ijoro ryashize rero, ubwo ekipe nationale Amavubi yakinaga na Benin, ikanegukana intsinzi y'ibitego 2-1, aho The Ben yari arimo arebera uno mupira mu rugo iwe ari kumwe n'umugore we. Ubwo Amavubi yatsindaga yabaye over excited, yagize ibyishimo bidasanzwe ku buryo yahagurutse agatera pompage. Ni video iri hano rero ngiye kukwereka, The Ben ukuntu yari yishimye n'uburyo yahagurutse agatera pompage abantu bakumirwa. Okay, Amavubi yaraye dushimishije twese, ariko by'umwihariko ntabwo tuba tuzi ko abo ba superstars nabo bakurikira cyangwa se bakwishimira ibintu nk'ibi ngibi, cyane ko The Ben nawe ari umuntu w'umufootballer cyane. Murabizi, ari mu bahanzi bazi umupira cyane, bivuze ko anawukurikirana. Reka nkwereke video rero hano y'uburyo byari bimeze. Kora subscribe kugira ngo tujye duhora tubana umunsi ku wundi.